Uwitwa Elion Musk yakije umuriro kuri Victor Yolande. Uyu ni umutegetsi wo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uwitwa Elion Musk muramuzi, ni umuherwe. Uyu nagiye mubabwiraho cyane mu gihe yatsaga umuriro kuri Perezida Zelensky, ndetse bakaza kubangikana cyane bapfa iby'iyi ntambara ya Ukraine itarangira, aho Musk yigiraga umuvugizi w'abaturage ba Ukraine. Suhuje na none nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV, ni Vere Frank nk'uko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru, ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwamaze kuhagera, aho ni sawa cyane. Reka tuze twinjire mu makuru, tubanze turebe ibiri kuvugwa mu kibuga cy'imirwano, haba muri Afurika, mu Burayi, ndetse no muri Amerika. Hose tugomba kuhagera tureba ibiri kuvugwa ku mugabane w'Uburayi, ndetse no muri Amerika no muri Afurika hose. Turihuse rero, ntabwo turi buze gutinda. Wewe niba wahageze ukabafasha inyakiramajwi zawe, ibyo ugomba gukora urabizi ni subscribe ndetse no gusharinga ayo makuru akagera ku bataramu benshi cyane. Nicyo kintu cyane duhora tubabwira kandi tunabasaba kugira ngo mudufashe. Reka twihute tujye mu makuru, tujye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, katuba ariho tubanziriza. Uwitwa Elion Musk yakije umuriro kuri Victor Yolande. Uyu ni umutegetsi wo mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uwitwa Elion Musk muramuzi, ni umuherwe. Uyu nagiye mubabwiraho cyane mu gihe yatsaga umuriro kuri Perezida Zelensky, ndetse bakaza kubangikana cyane bapfa iby'iyi ntambara ya Ukraine itarangira, aho Musk yigiraga umuvugizi w'abaturage ba Ukraine, ndetse akagerageza no kujya avayo akaza kwerekana impamvu zigaragaza yuko umugabo witwa Zelensky ashobora kwemera agaheba ibice bimwe na bimwe ibyo Umurusiya yafashe, kugira ngo abashe kumvikana intambara bayirangize. Ubundi mu yandi magambo, uyu Musk nta mutima mubi yabivuganaga. Urabiza abagabo b'abakire cyangwa buri mukire wese akunda kwivugira ibintu bitewe n'uko we aba bibona. Kenshi bakunda kuvayo batarya indimi, ariko ubwo ni abakire bashiritse ubwoba batari abakire nka bamwe usanga bari aho ngaho bateze amaboko gusa, bari aho ngaho icyo bavuze cyose cyemerwa. Ariko hari abakire tuba tuvuga nk'hano mu makuru batajya bemera gukandirwa mu nkokora cyangwa se kuvugiramo ngo babyemere. Ubwo ni ukuvuga ngo na Musk nawe niko yari ameze, nawe niko yavuyeyo ataciye ku ruhande atitaye ku bya Biden cyangwa ku bandi bategetsi ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yavuye yabashinja ko ari bo bakomeza gukongeza intambara ya Ukraine, ndetse agenda batunga agatoki avuyeyo, afata inkoni akubita uwitwa Zelensky, aramubwira ati ni wowe uri kwikubitisha, kandi mu by'ukuri kuba uri kwikubitisha uyu munsi. Rwose ushobora kwitekerereza neza washaka ukajya mu mishyikirano na Vladimir Putin, iyi ntambara igahagarara. Aba ni ba bagabo b'abakire batajya bavugirwamo, batameze nka bamwe tujya tubona bavugirwamo bagahita baceceka kubera ubwoba, kandi batunze akayabo k'amafaranga. Ni ku isi yabaye, iyo utinyutse ukavuga, ukabasha kuvuga rimwe na rimwe ukagenda mu bitekerezo byawe, ntugendere ku murongo wa Leta, kenshi cyane wowe urarwanywa mpaka ku munota wa nyuma. Ariko sibyo byabaye kuri uyu mugabo, nubwo benshi bagiye bamubwira ngo waretse kwivanga muri ibyo bintu by'intambara, ejo cyangwa ejo bundi utazakubitwa inkoni z'akabwana kane yo mu rugo wanabangamirwa mu bucuruzi bwawe wikorera. Elion Musk we nta kintu byigeze bimubwira, yavuyeyo mpaka aravuga, kugeza nubwo baje kumutukira kuri Twitter benshi baramutuka. Noneho na Zelensky ubwe nawe yaje gutukana nawe, ariko cyane cyane abamututse n'ibyegera bya Zelensky nibo bavuyeho batuka uyu mugabo, ndetse icyo yavugaga cyari kimwe n'ubu aricyo yasubiyeho. Ashinja abazungu gukomeza gukongeza umuriro muri iyi ntambara ya Ukraine, ndetse we akajya avuga yuko kumvikana no kuba yenda Zelensky yareka ibice bimwe na bimwe akabirekera uwitwa Vladimir Putin ngo ntacyo byaba bitwaye, ariko amahoro agataha. Noneho rero uyu munsi yasimbukanye uwitwa Victoria Yolande. Uyu ni umuyobozi muri Amerika ukomeye kandi
ukunda no kugaragara cyane cyane uwavuga ko ari mu bagore bamwe bavuga ari kijyana muri leta zunze ubumwe za Amerika ntabwo wamwibagirwa ntabwo washobora kuvuga uyu nguyu ngo ntabwo wavuga Skamara ngo uvuge ngo uyu nguyu umwibagirwe ndetse nabandi bagore bose bakomeye bo muri leta zunze ubumwe za Amerika uyu nguyu Victor Yolande nawe rwose ari mu bagore bakomeye cyane muri Amerika kugeza ubu uwitwa Elion Musk yavuye yaramwibasira bimwe bikomeye cyane aravuga ati uyu mugore ni umuntu wa mbere rwose mu gukongeza umuriro mu ntambara ya Ukraine ati wamubona kongeza intambara muri Ukraine ngo ikomeze wagira ngo wamujyana yo yabasha kurwana cyangwa se umuntu akamubwira ati najyane yabana yo mu ntambara ko yakwemera kubatwara ati jyewe sinshaka kurya indimi uyu mugore niwe muntu mubi mubakomeje gukongeza intambara ya Ukraine ati yo na Biden yajya kuba yarabishatse uyu mugore akumvika akabibwira Biden aba yarabyumvise intambara igahagara ariko kugeza ubu dufite abategetsi bashyigikiye intambara ya Ukraine kandi n'ukuri jyewe ndababwiza ukuri ibi bintu ibyo mwakomeza gushyigikira jyewe nakomeje kujya mbivuga ariko nkazira ibitekerezo byanjye n'inama nakomeje kugenda ntanga ndababwiza ukuri intambara iraza kurangira ijemo bombe za nuclear kandi muraza kubibona uko byagenda kose kandi biri guterwa n'abayobozi bacu babi bahano muri leta zunze ubumwe za Amerika bakomeza kumva yuko baguma muri iyi ntambara barimo barareba iby'ubucuruzi bwabo bakareba inyungu z'ubucuruzi gusa ariko ntibareba ikintu gishobora kuva muri Ukraine nta nimutekereze yuko ingabo za Ukraine uyu munsi murundira imbunda mukazirundira ibirwanisho bikomeye cyane ndetse ibyo birwanisho bigakoreshwa byica ingabo z'Abarusiya nimutekereze yuko Vladimir Putin atazarakara muramwicira abasirikare ku bushake kandi yarababwiye ati ntimuzaze mu ntambara mubyanze bikunze ibirwanisho mutanga bimaze kwica abasirikare b'Abarusiya benshi cyane benshi kabone nubwo uburusiya bwaba bufite abasirikare benshi ariko ibirwanisho muri gutanga muri Ukraine n'abasirikare ba Zelensky barapfa ariko kugeza ubu abababaje cyane n'ababarusiya boherejwe kuza kubohoza biriya bice none mukaba mubarundira imbunda kugira ngo bakomeze bakubite abarusiya muratekereza uko byagenda kose umuntu ubitse bombe za nuclear ataza kuzikura yakaza akazikubita muri Ukraine cyangwa akazikubita kuri bamwe mu bazungu bakomeza gutanga ibi birwanisho byica abasirikare b'abarusiya uyu ni Elion Musk niwe wavugaga ibingibi aravuga ati ibi byose akaga dushobora guhura nako tuzaba tugatewe n'abayobozi bacu batumva ba leta zunze ubumwe za Amerika ndetse n'umuyobozi mubi wa Ukraine ariwe Zelensky kugeza ubu jyewe ntacyo ntakoze ngo mbashe gufasha Ukraine nanabahaye na satellite yagendaga ibereka ingabo z'Abarusiya aho ziri ariko nyuma ukuntu mwanyamaganye ndetse mukantesha n'icyubahiro niyo mpamvu nahise ngerageza gukurayo ibintu byanjye nabafashaga noneho nkanavuga nti ubu muzajya munyishyura ati se murajyana nabaciye amafaranga ari uko nyashaka ahubwo narabananizaga kugira ngo sinkomeze gukorana namwe mu gihe mudashaka kumva no kuramira abaturage ba Ukraine ngo bareke gukomeza bapfa bazira intambara batazi n'uko zaje kugeza ubwo mwebwe ubwanyu mujya mwicara mugapanga mipango hano muri Amerika y'imbunda zikakaye cyane muri kohereza muri Ukraine uyu Victor Yolande mu bintu byose bipangwa muri leta zunze ubumwe za Amerika kwaba kohereza imbunda kwaba kuba ari ukohereza pistori cyangwa se indege byose uyu mugore aba yabyijanditsemo jye narayobewe kubera iki mutamugize Minister of Defense ko mbona kundi intambara kubera iki mutazi mugize Minister of Defense noneho akajya basi ahangana nazo kuko tubona ari byo kazi yashobora turabyibuka neza mu gihe imyigaragambyo yo muri Ukraine muri 2010 nyuma ya 2014 imyigaragambyo yabaye ikomeye cyane iyi myigaragambyo ubwo yabaga yose yari iri umuntu wari uyiri inyuma yari uyu mugore Victor Yolande niwe wakoze ibishoboka byose iyi myigaragambyo iraba
kuko yagiye muri Ukraine, ageze muri Ukraine aragenda ashaka batavuga rumwe n'umutegetsi wayoboraga icyo gihe yumvikana n'Uburusiya, nibwo yababwiye ati mukore ibishoboka byose mwigaragambye, twebwe tuzakora ibishoboka byose tubaha amafaranga ndetse tububakene n'igisirikare gikomeye. Ntabwo byatinze imyigaragambyo yarabaye. Uyu Petero wari wumvikanaga n'Uburusiya bamwirukanye nabi bimwe bikomeye cyane, kugeza ubwo yageze aho arahunga ahita yigira mu Burusiya, ariko yari umutegetsi wumvikanaga n'Uburusiya cyane. Noneho nyuma yuko uyu yari amaze kuva ku butegetsi bamukimbagije, nibwo rero Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakomeje gushira ingufu cyane mu butegetsi bwa Ukraine. Ibi Musk avuga bijya kugirana isano nanone n'ibyo Abarusiya bakomeje kugenda bavuga benshi cyane, ndetse bakomeza bavuga yuko ubutegetsi kuva bwatangira kuzambazamba nyuma y'imyigaragambyo yabaye birukana wari uhari ndetse wumvikanaga n'Abarusiya, kugeza ubu ngubu akavuyo kose kari gutezwa n'abazungu ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Elion Musk yavuze ati mu gusoza ibyo yatangazaga, yavuze ati mutegereze muraza kubona nuclear hano kuri uyu muhano muri Amerika no mu bindi bihugu by'Uburayi ukomeje kugenda bishyigikira ibi bihugu bishyigikira Ukraine no gukomeza hicwa abasirikare b'Abarusiya. Ati nimutekereze yuko abasirikare b'Abarusiya bazakomeza gupfa bakubitwa n'imbunda zikomeza koherezwa n'abanyaburayi ngo Vladimir Putin akomeze kwicarana imbunda za nuclear ntazabure kuzazi bakubita atazazi bakubita byanze bikunze. Uwo ni Elion Musk wavugaga ibyo ngibyo. Rero reka mbareke dukomereze mu yandi makuru w'iteka akomeza abahezagire, jyewe ndahari 5 kuri 5.